Hello guys, nishimiye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu. Ndashimira by'umwihariko mwe mwamaze gukora subscribe. Nawe utarakora subscribe, iki nicyo gihe kugira ngo ukore subscribe uzajye ubona ibiganiro nk'uko ubyifuza. Kenshi na kenshi rero iyo dutangira hari igihe twiba twenyine kugira ngo twishimishe tu, sibyo? Kimwe nuko nawe uba uri gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo wishimishe. So rero natwe hari igihe nyine tuba turi gukora ibingibi kugira ngo nyine dushimishe abakunzi bacu. Ya, iyo ukunze umwana umenyera icyo akeneye, sibyo? Iyo ukunda umwana umenyera icyo aba akeneye. Niyo mpamvu nanjye rero kuko mbakunda mba nzi namwe icyo mukunda nyine, akaba aricyo ntangira ndimo ndabereka, sibyo? None umunsi rero iyo turimo tuganira turavuga tuti nimba uri umubyeyi cyangwa se uri umupapa, ihangane ujye mu cyumba ufate telefone yawe cyangwa se mashini yawe, icyo ukoresha ntago nkizi, winjire mu cyumba wumve ikiganiro nk'uko ubyifuza nta mwana ukwegereye, sibyo? Biradufasha kandi nawe bikagufasha bitewe n'uko icyo tuvuga kiba ari icy'abantu bakuru, ntago ari icy'abana. Ibyiza rero ni uko iyo turimo tuganira turavuga tuti ese mugabo bimeze bite, mugore bimeze bite? Nimba uryamye hindukira ubwire umugabo wawe ko agukunda, nawe umubwire gutyo, sibyo? Hanyuma imibonano mpuzabitsina rwose ni tayari, bihite bitangira nyine. Umukuremo umwenda nyamuneka, mugore ntukajye ku buriri ngo ubone ko ngo nambaye gutyo uhite uvuga ati ndajya kure. So ushobora kwambara uku nguku nyine mu buryo bwo kuba wakitegura umugabo mu gihe atari yagera ku buriri, ariko akaza nyine kuhagera wamaze kubikuramo. Iyo ubikuyemo rero ukabishyira ku ruhande uba witeguye kuba warongorwa. Rero icyiza ni uko umugabo iyo aje cyangwa se mukaba mugiye kuba mwakora imibonano mpuzabitsina, menya positeri uza kumuhereza. Ya positeri rero tuvuga niyo yayindi ukaragiramo imboro mu gituba neza ukayumva, ariyo yitwa inyuma, sibyo? Hariyo washinze amavidogi, sibyo? Inzahura Buzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe, tugane tugufashe kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632. Abazi dogi rero iyo ufashe amaboko ukayashyira imbere cyangwa se ukabigenza gutyo nk'uko nyine tuba twatangiye tubibereka, kuriya niko ugomba kuba wanyongera imboro mu gituba, sibyo? Imboro rero iyo iri mu gituba uba wumva ko imeze neza, urayinyongera rwose kama kawaida, ukumva ko ufite uburyohe. Kandi ikindi mugabo, jya wibuka kuba wafata ku mugongo inyuma, umufate ku mugongo inyuma, kuko ku mugongo iyo utahafashe ntago biba ari byiza, ntago bari byiza, kandi nawe ahita acika kimi, ahita acika imbaraga, nta mbaraga aba yongera kuba yagira bitewe nuko utari kumufata neza nyine. None se ubwo ubundi bwo reka tuvuge ko umugore ashobora kuba yanabura n'amavangingo da, murimo murakora imibonano mpuzabitsina kandi dogi hariya iriyica. Nimba mutabizi rero hariya ku mugore nawe uba uzi kuyitanga ugakora kinyuma, kariya kinyuma ushobora kuba waturika umugongo utabizi, sibyo? Kuko biterwa n'umugabo wawe nawe nimba afite, nimba afite nyamuninga ntago yakwica, sibyo? Nimba afite nyamuninga akagukoresha kinyuma ntago ashobora kuba yagira ikibazo kugira ngo akurongore kuri la positeri inyuma. Rero iyo afite rwogamabondo, rwogamabondo rwose ku bagabo bazifite za rwogamabondo, mwihangane mujye mufata ku mugongo w'umugore. Nimba urimo kumurongora mukoresheje akinyuma, jya ufata ku mugongo uhafate cyane, sibyo? Nurangiza nyine umwunamishe, umuhereze imboro nk'uko abyifuza rwose, wumve ko urimo kumurongora ubyishimiye kandi nawe abyishimiye. Nibyo byiza rero, kandi nawe arabikunda iyo yumva ko arimo kumva imboro neza, sibyo? Kuko ntabwo uzamurongora umufashe kuriya rwose ngo nurangiza ngo ujye ufata ku mabuno gusa, biraryoshye, biraryoshye, biraryoshye nyine. Ariko nawe nyine naho ubwe ati chérie araryoshye, komereza aho ngaho. Oh, aho ngaho ndi kumva rwose bimeze neza, wakomeje se ukayimpereza, nawe ati kimpereze n'icyanjye, sibyo? Ayo magambo agenda agufasha kandi nawe ukaryoherwa, sibyo? Igituba ni icyawe, imboro ni iyawe, ndayiguhaye, kirongore. Umugore ariwe ubivuga, sibyo? Umugore iyo ari kuvuga ayo magambo urimo gukora ak'inyuma, nyamuneka ak'inyuma kubahwe, kararyoha cyane, kararyoha cyane. Ngatuye umugore n'umugabo aya masaha muri mu buriri rero, nizere ko mugiye gukora akinyuma, sibyo? Akinyuma ko mugiye kugakora. Tuvugana message ya mbere mbonye barambwiye ati ngiye rwose uri kunkorera umuti, bimeze neza, sibyo? Bimeze neza. Ubutumwa ni bwinshi, turaza kubasubiza mu kanya, sibyo? Ariko biba byiza ko iyo ukoze kariya kaposture k'inyuma biba ari sawa, kuko iyo urimo kugatanga cyangwa se urimo kugakora, nawe mugabo uba uryohewe, Uburyohe uba wumva ati cyose chérie kuki utajya gumpereza ahangaha wari warahahishe, wari warahahishe, kandi nyamara ni wowe utahageraga cyangwa se ni wowe utari uzi iyo posture. Iyo posture yaka inyuma iraryoha cyane, n'umugabo nawe aba yumva ko akeneye kuba yarongora akoze agaposture k'inyuma. Nizere rero ko mumeze neza aho muherereye hagiye hatandukanye. Shimira by'umwihariko mwe mwamaze gukora subscribe, nawe utarakora subscribe iki nicyo gihe kugira ngo ukore subscribe. Nkushishikariza no gukanda ku nzogera kugira ngo everyday uzajye ubona ibiganiro nk'uko ubyifuza. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Inzahura Buzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 079 04 59 63 2.